Tukubwize ukuri, byarangiye nyine bamutwaye. Umugore bamujyanye. Man, wallahi kamubwire, animateri aranyirukana. Gute se? Umuntu wese uzi ko wamutwaye, tugende mu gasantere kwanza tumara. Aha cyakoze ako kantu rero n'icyaka cyari kinyishe rwose. Ni karibu mwinjire. Wanshakaga? Wagize ikihe kibazo, Christian? Ikibazo, abana bari kunyuzura cyane muri iyi minsi, none banamenye indobo. Ubu sinzi ikintu nzajya nongeramo cyangwa nzajya nashyiraho. Abana? Muri iki gitondo se? Iyi mu kanya nyine ndi kumesa, baraje bari kumbwira ngo ko iki ngiye ntabavomeye. Nyine bamenera indobo, none se ubu nzajya nongeramo iki? Abana si ubwo kweri. Murigana se? Turiga. Sha Christian, hari ibintu nari ndimo ndi gukorera akadosiye animateri kanyu, ntacyo ubwo ndaje ndivugane na animateri. Aramutse, préfet. Aramutse, animateri. Umeze neza? Sha meze neza. Amakuru? Wese nanjye ndaho. Nanjye ndaho, meze neza. Biragenda? Biragenda. Akadori mwakarangije se? Ubu niko ndimo. Niko ndimo rwose, usibye ko mise nakira ikibazo cy'uyu munyeshuri Christian wawe. Sinzi ikibazo afite n'abanyeshuri, ubwo wabikurikiranira nkakurangiriza aka kantu kawe. Christian, iki ikibazo? Ni abana nyine bameneye indobo, bari kunyuzura, bari kumbwira ngo nanze kubavomera. Wakihangana préfet akagaragaza kano document, nanjye nkakagenzura nkareba ko ameze neza, nkaza gukurikirana ikibazo cyawe neza. Ikibazo? Ntacyo. Fati. Sawa, murakoze. Hano urakoze. Animate, sawa sha, merci, ubwo ndaje nkakurangiza nkakoherereza. Reka ndemere abanyeshuri. Sawa sawa. We. Uzi ko ubanza wawe Ko uhagaze wenyine? Biba byancanze. Baje se kabari he? Soma zaje muri dotwayire. Ntabwo wabonye? Reka, ntabwo ariho narindi. Ego, asha usigaye unsebya. Ni ukuri uradusebya pe. Ngusebya mu biki? Uzi iyo tukubonanye na ya ngata, ingata ntuzi ko ari ingata. Ntumbwiye kuri kuvuga wa mwana Christian. Ese uriya mwana mama mubaza iki? Christian Usigaye ndamwanga. baratunganya amanota se muri class? Usigaye baratunganya amanota? None se kuba naraje nkurikiwe n'uwa nyuma, sibyo? Kandi ubizi ko ari wowe wenyine wazaga unkurikiye, uwaje unkurikiye ntabwo Nuko rero uhita umenya agaciro uriya mwana yangiriye. Mbese ni iki umukurikiyeho gusa? Ni uko biza Cyane reka, ni rwose. uko biza. Umva. Nuko abapampe badahari byibura basi ngo tugufatanye, kuko ndi jyenyine n'ubundi ni hahandi ugomba Tubireke, kumubona. reka ngiye no kwigendera, ahubwo ibyo ndi gukora Ugiye ngenda kumureba? Murabizi mura mbari imbere. Basi- urenze mu kigo ni uwanjye. Basi amanota ngiye kuzamba mbari Basi hagati ye natwe hitamo umwe pe, hitamo umwe. Tugende, ibyo byo Ikibazo ubwo nyine ugomba guhitamo ntari. Mwizere niya kasi irimo nyamufite nashakaga cyane nababuze hari nayo bamubwiye kandi turirirwa nayo kure nayo section niyo igereka abanyamafuti kandi ashaka batubonye kandi abona nigenda. Cyakoze ngiye mwitonda, préfet. Ntabwo wasanga ari uwa mbere mwongeye guhera. Ndabona banyegeranya abanyamafuti nshaka barebe maze mfite mbakora ntabwo ari bimwe sinari ntabwo mushobora kubagarukiye. Wasanga atari nawe kuko wasanga ari n'abandi kuko Ishuri ryacu ibyiza wikesha. Oya, nta kibazo ariko. Aha reka mubere wowe nzame nawe na Fred ndabashaka kuri biro. Uramuhaguruke se batuze, mureke abandi bakomeze kuvugira. Muhaguruke mubone amashami mu Rwanda abandi baza nawe se mubona ikibazo cyakigenza umwana mugire vuba vuba basaye kuri biro barebe. rero mwebwe mukomeze amasomo neza, mukomeze mukwitege neza, barangiye kubakurikirana ibibazo byabo, niba umwana wanyu weekend cyangwa se abagore muri class, murifuza kimwe n'umwebwe. Bahane rwose. Hanyuma barabyumva, ibibazo bakurikirana. Baratubangamira rwose, bahane. N'ahandi. Ese iki kibazo iyo waragikoze muri iriya examen yashize? Sha, nanjye icyo cyarananiye. Ubona iki kibazo cyari, ese ubundi bagikora bate? Nk'ubu ntabwo ndamenya ukuntu bagikora baraye. Cyaranze neza neza neza. Noneho sinzamenya aho Iki kibazo shaka sawa ariko ese nuko abitegereza ibintu cyane ntabwo. Ariko muri iyi minsi ndi kukubura pe. Oya, ariko nawe usigaye ugenda, kandi none se usigaye nawe ugendana na bariya bahungu, bariya banzamba? None se uriya mukobwa ubundi muraziranye se? Teta se man, bacyakira examen ejo, Teta namukopeje, urumva, ahita ansaba yuko twaza dukora activity, urumva, niho urebye niho duhurira cyane, usanga nyine ariho aribyo tuvugana kenshi iyo turi muri activity, ariko nta kidasanzwe tuvugana urebye ake ntacyo. None se wabanje kumenya neza Nzambe uwo ari we? Si cyo kijama twigana si kikiri? Mbese wowe Teta, noneho igihe rero nukomeza kugendana nawe nzahita nkukatira pe, kuko Nzambura muzi se, kuko uri kugenda wimenyereza wa mukobwa cyane, wowe rwose uzahita kwica noneho Nzamba. Niba yayibona ari ibintu bidasanzwe kuba naba ndi kumwe nawe, namwihorera. Ayo wamureka, cyangwa yuko nimba ari ukumusobanurira pe, hari ibyo ureba nk'ahantu ube wamusobanurira, ariko atari ahantu nyine Nzamba aba areba, kuko nawe ubundi azakuma. Naje none reka tugende tujye kwiga kugira ngo tuze muri activity yacu. Ni no kwitegura ibizamini. Nahita ndakugira kumva nahita nicara. Tugende tu. Chris, bimeze bite? Uri kwiga ibiki? Ndi kwiga gutekereza. No mwiyumveho ntacyo. Rero Teta, iyo turi kumwe, sibyo, hari abantu benshi bakunda neza. Ibyo bintu mwese muri kubikora. Nyine mbabwire, sibyo, ntabwo nzi niba batabibona, ariko njyewe bahita bamenya niyo bantu. Rero bibaye byiza wakwiga, wenda bagusigaye no kopi ukigira, ariko njye ntabwo nabikora. Nta kibazo, reka bisigira, ubwo turi kumwe, ubwo utaza kuza kwifata hagati y'ibintu. Man, ahubwo njyewe nari nzi ko wenda mumagaye hariya ko mwapisitse. Ni ubwa mbere numvishe leader wacu aduhamagariza aha ngaha, nta kintu wadaye. Wabaye ingona si umunsi tubimenye. Wallahi umwogo wumye, man. Wumye sawa nyine, nese wari uduhamagaye kugira ngo bigende gute? Ntabwo nzi ko nanjye dufite n'akantu kugashyira. Dufite akantu. Ariko noneho uyu munsi nibwo noneho wahindutse, nanjye ndakubaza kabisa, uyu munsi wahindutse. Nzane hano hantu n'akantu wapisitse. Nese man, ko twica amavi ni mateno nadufatiye ubusa. Ahubwo njyewe ntabwo nasubira muri classe, man. Nayibaze. Mvola. Urabizi ko ahantu twica. Njye ntabwo nasubira classe, nasubize ukuntu meze. Siko umwogo wajemo ibisebe, man. Nese twabigenza Nyuma yo gute, man? kumara biki se man? Uri kumva twakora iki? Ahubwo njye mureke mbabwire, Iki? man. Kandi mwugura agatekerezo. Asi man, iyo twaburira staff twabura. Reka mbereke nyine, ntabwo ibitekerezo biri kuba. Reka twigendere, man. Tuve hano twigendere. Nahise ugura. Twigendere, man. Njye ntabwo nakwiga, man, ntafite. Aya n'ubundi aho kwicara Ntabwo hano mvuga ngo hantu, tugende man. mu ishuri, man. Tujya hanze y'igipangu. Aha, ubwo wenda Cyakoze. wasanga hari ikintu ugiye kutubwira. Asiteri yatubwira neza ariko. Ariko cyakoze, man, uriya muntu reka tumugurira kenshi. Ehehe. Mureke dukomeze ahubwo tugende, njye ntabwo Twagiye, nakwiga. Reka reka, ehe, byataye. Tugende, man. Yo boy. Boy. Nize bite man? Urarwaye? Ndetse ntabwo ujya kuri match man. Nisi ibintu biri kubuza kujya gukina man. Warangiye ndumva ameze nabi man byataye. Umva se, oya ibyo ntabwo birenze man ku buryo byakubuza man kujya kuri match. Ahubwo si wampaye imitima yanjye. Oya umva ahubwo man cyari kinzanye. Umva se waneze kuri aka jezi kawe man. Ntabwo se man nzi kunshinyagurira man. Wallahi nize nigendere man. Mbarura unzanire imiti n'inywera man. Man mbwira nyine basi nimba ukanywe tu. Ntabwo umva se iki basi mbwirira Freda cyane. Fred man ntabwo uzahana aba ari muri weekend man agiye guhana cya kigore cye man. Basi nzanire imiti man. Wallahi ndi gutinda man. Ndi gutinda tu. Ahubwo turaza kubona. Remember that. I am C record. Mwizera nkuko mwizera, ayo ni amagambo bavuga, wowe reba ibikorwa, ayo ni amagambo bavuga.